Kivuze Pacifique igikorwa kivuze byinshi gisobanuye byinshi cyane cyane ko kivuze kumenyekanisha amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda n'amateka atazwi cyane ariko kubona umujyi wa Torino warayamenye ukaba wanahisemo guha icyubahiro abazize Jenoside yakorewe Abatutsi ni ikintu gikomeye twibwira yuko uzanyura hariya wese azareba icyo cyapa na hantu ha mbere ndetse duhawe na Vango Place ahandi baduhaye hari muri park nka parke ariko iyi ngini place nini na hantu ha icyubahiro bacu ni ikintu gikomeye cyane ndetse hanaha ihumure navuga bacitse ku icumu byumvikane yuko amateka ya Jenoside yabakorewe amenyekanye kandi ko hari abandi bantu bari kumwe nabo kugira ngo barwanye cyane cyane abakana Jenoside tuzi neza ko abantu benshi bahakana ariko uzabona hari ahantu azamenya koko ibyo bintu byabaye ntago ari ibintu by'ibihuha ntago Jenoside byo ko twabivuze kuko Jenoside yarabaye ibimwe ikwerurwa Abatutsi mu Rwanda ndetse na komine ya Turin yabishimangiye rero ni ikintu gikomeye cyane kandi twishimira site ni ya gatatu imaze gutahwa ku mugaragaro ya mbere yabaye i Roma muri Parco Nemorense ya kabiri yabaye Tradate ni mu majyaruguru y'Ubutaliyani iyi ni ya gatatu ibaye hano i Torino isobanuye byinshi cyane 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 nko kuribuka kuko ibuka nka misiyo yayo ni ukumenyekanisha amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ni ukora ubuvugizi bukorera abacitse ku icumu kubona rero hari abandi bantu baturi inyuma badushyigikiye baduha imbaraga ndetse nk'umujyi nk'uyu nguyu ukomeye wa Torino urimo abanyeshuri benshi urimo universite urimo urubyiruko rwinshi bituma rero twumva ari icyizere cy'uko ayo mateka amenyekana kandi akamenyekana mu buryo bw'ukuri kuko ari uburyo amenyekana butari ukuri ariko bizaha imbaraga bituma aya mateka amenyekana mu buryo bw'ukuri mu buryo bw'uko yabaye